Reka ngusuhuze kandi nkwifurize gukomeza kugira ibihe byiza cyane, wowe udahwema kutwereka ko ubana natwe. Tuje rero kukugezaho update z'amakuru akomeje kugenda agarukwaho cyane mu karere ka Rubavu, ni mu kiyaga cya Kivu. Aha hantu rero amakuru akomeje kugenda agarukwaho nuko ngo hari abarobyi rero bari barimo bararoba, ngo umurobyi umwe rero aza gukururwa n'ingona. Iyi ngona rero biza kurangira ije kuza gufatwa, ndetse magingo aya ngaya amakuru akaba akomeje kugenda yemeza ko rero ngo baje kuyifata birangira baje kuyica. Ese mu by'ukuri byagenze bite? Bayishe mu buhe buryo? Ko tuzi neza ko ingona iyo iri mu mazi iba ari umwami w'amazi. Byagenze bite kugira ngo baze kuza kuba bayifata kugeza ubwo bayishe? Ese mu by'ukuri iyi ngona uyu muntu yaje kuba yarya yaba yapfuye cyangwa se yaba yarokotse? Ku byinshi rero kubikomeje kugenda bigarukaho cyane kuri aya makuru, tugiye kuza kubikuramburira kugira ngo uze gusobanukirwa neza ibyo aya makuru akomeje kugenda agarukaho cyane hano muri kano karere ka Rubavu mu kiyaga cya Kivu. Reka rero tugusabe, niba ari ubwa mbere ubanye natwe, ukande kuri sabone cyangwa se subscribe, ntiwibagirwe gukanda ku nzogera kugira ngo nitujya dushyiraho amakuru notification ujye uzibona uri mu ba mbere, amakuru yacu ujya akurikirana 5/5. Reka tugusabe gukora share cyangwa se partage, byibuze aya makuru yasangiza abantu 3 cyangwa 4, uraba uduteye inkunga ikomeye cyane, uraba utweretse ko ubana natwe 5/5. Kandi reka tugusabe kujya muri comment utange igitekerezo cyawe, kandi unakore like kugira ngo tujye twibanira 5/5, ko tuzajya dushyiraho amakuru notification zigeze kugeraho uri mu ba mbere. Reka rero tugaruke kuri aya makuru yakomeje kugenda atitiza imbuga nkoranyambaga, agarukwaho n'abatari bakeya. Benshi rero bakomeje kugenda babyibaza cyane, bibaza bati ni gute ingona ishobora kuba yakwicwa ndetse ikicirwa mu mazi? Hano rero muri kano karere ka Rubavu byaje gutangaza abantu benshi cyane, ubwo aba barobyi rero bari barimo bararoba, bikarangira umwe muri bo ingona ije kumufata, bikarangira rero iyi ngona nayo baje kuza kuyivugana, nk'uko rero namwe mukomeje kugenda mubibona kuri screen izanyu. Hari benshi rero bakomeje kugenda babigarukaho cyane, bavuga ko kuba iyi ngona bayishe bitemewe. Ese mu by'ukuri niba ingona yari iri hano aho bari kurobera hano muri kino kiyaga cya Kivu, bikarangira ije kuba yafata umwe muri bagenzi babo, kubera iki bo batari kuyica? Hari biri kugenda rero bigarukaho bivuga ko bitemewe kwica ingona, bivugwa ko rero ngo aba barobyi ngo baza kuza kuba batabwa muri yombi. Ese wowe urabyumva ute kuba bashatse gukiza amagara yabo, bikarangira rero iyi ngona nabo baje kuyihitana? Nk'uko rero biri kugenda bigarukwaho cyane, biravugwa ko ngo batangiye kuroba rero mu masaha ya mu gitondo yo kuri tariki ya 19 z'uku kwezi kwa 9 uyu mwaka turimo w'2025. Ibi rero ngo nibyo bari basanzwe bakora, baroba. Ngo rero bakaba bagiye kuroba, birumvikana mu rukerera mu masaha ya mu gitondo kare bari hano muri kino kiyaga cya Kivu. Rero ngo nibwo barobye, bigeze mu gitondo, birumvikana byageze nka saa moya, mu masaha moya gutyo. Niyo makuru rero twabashe kumenya ngo saa moya za mu gitondo nibwo iyi ngona yabashije kuza kuba yafata uyu murobyi umwe rero muri aba bagabo bari barimo bararoba hano muri kino kiyaga cya Kivu. Ikimara kumufata rero biravugwa ko aba barobyi bandi bahise bava mu mazi, bakoresha buryo ki batabara uyu mugenzi wabo, dore ko ngo ingona yari yamufashe irimo iragenda imurerembana imuzengurukana, ikamuzengurukana rero hano kuri izi nkombe za kino kiyaga cya Kivu, ikagenda ikagera hagati mu mazi, ikongera igakata, igenda isa naho isatira inkombe kugira ngo irebe ko yamukacanga ngo ibe yamurya. Bagerageje rero kugenda batesha iyi ngona ku buryo bushoboka, dore ko byatangiye imufata yamufashe mu masaha ya saa moya. Ingona rero ngo iza kumurekura mu masaha ya saa 4 gutyo, nibwo ingona yaje kumurekura. Urumva nyine hari haciyemo amasaha menshi. Saa moya
saa mbiri, saa tatu, saa yine, amasaha atatu yose urumva ni amasaha menshi imufashe mu kanwa iri kugenda imurerembana mu mazi. Abantu benshi rero bari bihebye bavuga bati mu by'ukuri umuntu wacu arapfuye, umuntu wacu aragiye, ingona iramuriye, amarira yari menshi. Dore ko ibi bikimara kuba hahise haba n'ubutabazi, biba ngombwa ko rero n'abantu basanzwe baza kuhagera baba n'abamarine nabo rero baje kuhagera. Ikintu cyakurikiyeho rero ariko aba bamarine ngo baje kuhagera, bahagera igikorwa cyaje kurangira abarobyi bamaze kuyisoza, bari bamaze rero kuyica, bari bamaze kuyikura mo umwuka. Nk'uko rero byakomeje kugenda bigarukwaho, biravugwa ko ngo ubwo iyi ngona yagendaga izengurukana uyu mugabo yari yafashe, ngo yagiye igenda ikagera hagati mu mazi, ikongera ikagaruka, igasubirayo, ikaza ikagera ku nkombe z'ikiyaga. Mu by'ukuri abantu benshi bari bumiwe bavuga bati uko byagenda kose nta mahirwe yari ahari y'uko uyu muntu iyi ngona yari yafashe yaza kuba yamurekura akiri muzima. Mu by'ukuri kumurekura akiri muzima byatangaje abantu benshi. Biravugwa ko rero aba barobyi bashatse ubwato ngo basa n'abazenguruka iyi ngona, urumva nyine nabo ni nk'ubwiyahuzi bari bakoze. Bayizengurutse rero birangira iyi ngona ngo yambutse iragenda igera hagati mu mazi neza hagati muri kino kiyaga cya Kivu. Urumva nyine ahantu yari igeze ni ahantu bitari gukunda ko bari kuba bafite byibuze na 15% kuko iyi ngona iri buze kuza kumurekura. Ngo bagiye kubona rero iyi ngona ije yirukanka cyane, ubwo ngo byari bibaye mu masaha ya saa 3:30 gutyo, ngo iza yirukanka cyane. Nabo rero uko bari mu mazi n'ubwato, buri wese yagiye akiza amagara ye, basa naho bayitaza. Iraza rero yihuta, iraza ihita igera ku mwaro cyangwa se ku cyambu, ku mwaro w'iki kiyaga cya Kivu. Ikimara kuhagera rero yahise ijugunya uyu mugabo ku nkombe hakurya, nayo ihita isohoka mu mazi. Ikimara gusohoka mu mazi rero ikintu cyahise gikorwa, yahise itangira kwataka ngo yegere uyu mugabo yari yafashe. Urumva nyine umuntu yari maranye amasaha ngahe mu kanwa, yari muri we nawe yasa naho yagiye muri koma. Biravuga ko rero iyi ngona ngo yamukomerekeje aho yari yamufatishije amenyo yayo, ariko mu by'ukuri ngo ikaba yaje kumurekura akiri muzima, ndetse ari nacyo abantu bakomeje kugenda bishimira bavuga bati mu by'ukuri Imana burya iriho, kandi burya ngo nta muntu ujya apfa umunsi we utaragera. Byumvikane ko rero uyu muntu nawe umunsi we ntabwo wari wakageze ku buryo yari kuza kuba yakwicwa n'iyi ngona. Ikintu cyahise gikurikiraho rero, bahise bayitera bayitera ibiti. Urumva nyine hari haje abantu benshi bashungereye hafi aho ngaho. Ikintu cyahise gikorwa rero, abantu bahise birukanka bafata wa mugabo. Iyi ngona yari imaranye hafi amasaha 3 mu kanwa. Ubwo byari bibaye saa 3:40 hafi 40. Ngo rero ikintu cyahise gikurikiraho, bahise bamufata. Urumva bahise bakora ubutabazi bw'ibanze, bahita bahamagara ambulance iraza ihita imutwara mu bitaro. Ikintu cyakurikiyeho rero, iyi ngona ngo yahise isohoka mu mazi. Igisohoka mu mazi rero, abantu bahita bayanjama, bayikubita ibiti, bayikubita ibintu bitandukanye, amabuye. Cyakora ngo yahise isa naho isubira mu mazi, ariko ngo ntabwo yahise yinjira mu mazi neza. Ariho rero ngo umwe mu barobyi rero wari aha ngaha yahise asimbuka ayikubita ingashi igaramye. Urumva nyine yayikubise ingashi igaramye mu gatuza. Yahise yikubita ingashi rero y'ubwato igaramye mu gatuza rero, ngo ihita iryama aho ngaho. Ndetse benshi baje gutangazwa nuko iyi ngona ngo yahise ipfa. Uyu murobyi rero nawe nta kindi yahise akora, yahise atangira kurya agafoto, atangira kuyifata, ahita asa n'uyikorera, ubundi baramufotora. Abantu benshi rero batangaye mu by'ukuri, kugira ngo ingona ize gupfamo uru rupfu, cyangwa se ize kuba yari yafashe umuntu, ize kumurekura mu buryo bworoshye. Ni ibintu mu by'ukuri byaje gutungurana. Abantu benshi rero bakomeje bagenda bashimira Imana bavuga bati burya nta muntu ujya apfa umunsi we utageze, umuntu apfa ari uko umunsi we wageze. Benshi rero byari
byabakuye imitima, haba abo mu miryango y'uyu mugabo iyi ngona yari yafashe, bose rero bakaba bashimiye Imana. Mu by'ukuri byabaye ibintu by'ibirori, nubwo yari yamukomerekeje, ariko mu by'ukuri bashimiye Imana kuko bumvaga ko byanga bikunda iramuka canga ikamucamo kabiri ndetse bikarangira ahasize ubuzima. Nguko ngayo rero amakuru yari yakomeje kugenda agarukwaho cyane hano muri kano karere ka Rubavu muri kino kiyaga cya Kivu, natwe twari tujira kugira ngo tugezeho update z'aya makuru. Niba ari ubwa mbere ubanye natwe rero, reka tugusabe gukanda kuri sabone cyangwa subscribe, ntibibagirwe gukanda ku nzogera kugira ngo ntitujya dushyiraho amakuru notification zigeze kugeraho uri mu ba mbere. Amakuru yacu ugiye kurikirana 5 kuri 5. Kora share cyangwa se partage y'amakuru uyasangize inshuti n'abavandimwe, ikindi wibagirwe gukora like, ujya hasi no muri comment utanga igitekerezo cyawe kuko nacyo ni ingenzi cyane. Byiza ubishime, bibi nabyo bineye kugira ngo tubure uburyo dukosora, tujye tukugezaho amakuru acukumburanwa ubuhanga, amakuru acukumburanwa ubushishozi ndetse amakuru yizewe cyane. Wakoze kubana natwe rero, ciao ciao, bye bye. Amakuru naka agaruka.